igitabo abahanuzi n'abami igice cya kabiri ingoro no kwegurirwa imana kwayo umugambi Dawidi yari amaze igihe kirekire afite wo kubakira uhoraho inzu washyizwe mu bikorwa na Salomo I Yerusalemu hamaze imyaka irindwi huzuye abakozi bashishikariye mu gusiza ahantu hari haratoranyijwe bubaka inkuta ndende bashinga imfatiro ngari bakoresha amabuye manini n'igiciro cyinshi amabuye abajwe baconga ibiti binini byavaga mu mashyamba y'i Lebanoni kandi bubaka ubuturo bwera bwiza cyane urwandiko rwa mbere rw'abami igice cya gatanu umurongo wa 17 muri icyo gihe kandi abakozi banatunganyaga imbaho n'amabuye kandi uwo murimo wakorwaga n'abantu ibihumbi byinshi gukora ibintu byo kurimbisha ingoro y'Imana byagendaga neza biyobowe na Hiramu w'Itiro wari umugabo w'umuhanga uzi kwitegereza umuhanga w'imirimo y'izabu n'ifeza n'imiringa n'ibyuma n'amabuye n'ibiti n'imyenda y'imihengeri n'iy'imikara ya kabayonga n'iy'igitare cyiza n'iyakamurari urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma igice cya kabiri umurongo wa 13 n'uwa 14 nuko ubw'inyubako yo ku musozi Moriya bayubakishaga amabuye yatunganyirijwe mu nganzo nta nyundo cyangwa intorezo cyangwa ikindi kintu cyose cy'icyuma cyumvikanye muri iryo yubaka ryayo ibikoresho byiza byo muri yo ibintu byose byari mu nzu y'Imana nabyo byatunganyijwe hakurikijwe icyitegererezo umwami Dawidi yari yarahaye umuhungu we Salomo urwandiko rwa mbere rw'abami igice cya gatandatu umurongo wa 7 n'urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma igice cya 4 umurongo wa 19 Ibyo bikoresho byarimo icyotero cy'imibavu, ameza y'imitsima yo kumurikwa, igitereko cy'amatara n'amatara n'ibindi bikoresho by'urusengero byifashishwaga mu murimo abatambyi bakoreraga hera. Ibyo byose byari bikozwe mu izahabu nziza itunganyijwe. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya 4 umurongo wa 21. Ibikoresho by'umuringa ari byo igicaniro cy'ibitambo bikongorwa, igikarabiro kidendeje n'inka 12 zari munsi yacyo, n'ibikarabiro bito n'ibindi bikoresho Umwami yabiremeshereje mu kibaya cya Yorodani mu rubumba hagati y'Isukoti ni Sereda. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma igice cya 4 umurongo wa 17. Ibyo bikoresho byatanzwe ari byinshi cyane ku buryo nta byajyaga kuzabura. Inyubako ya cyami Salomo n'abafasha be bubakiye Imana kugira ngo ijye hasengerwa yari ifite ubwiza n'ikuzo bihebuje kandi bitagereranywa. Yari itatsweho amabuye y'igiciro, ikikijwe n'urubaraza rugari, kandi inkuta zayo zari zometseho imbaho z'imyerezi ziyagirijweho izahabu itunganye. Iyo nzu n'imitako yari iyiriho ndetse n'ibikoresho byiza kandi by'igiciro byari biyirimo, yari ikimenyetso gikwiriye kigaragaza itorero rizima ry'Imana ku isi imaze imyaka myinshi yubaka hakurikijwe icyitegererezo cyo mu ijuru, kandi rikubakishwa ibikoresho bisa n'izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi bibajwe nk'uko babaza amabuye arimbisha inyumba. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa 12 na Zaburi 144 umurongo wa 12 kubyerekeye uru rusengero rw'umwuka Kristo niwe we rikomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu Abefeso igice cya 2 umurongo wa 20 n'uwa 21 amaherezo urusengero umwami Dawidi yari yaragambiriye rukaza kubakwa n'umuhungu we Salomo rwaje kuzura Ibyo Salomo yari yaribwiye mu mutima we ko azakora mu nzu y'Uwiteka yabisohoje neza. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma igice cya 7 umurongo wa 11. Noneho rero kugira ngo ingoro yari ku musozi Moriya ibashe guturwamo n'Uwiteka Imana atari abantu nk'uko Dawidi yari yarabyifuje cyane, hari hasigaye umuhango ukomeye wo kuyegurira Yehova na gahunda yo kumuramya. Aho iyi ngoro yari yubatswe hari hamaze igihe kirekire hafatwa ko ari ahantu hejejwe. Aho niho Aburahamu umubyeyi w'abizera yari yaragaragarije ubushake bwe bwo gutamba umwana w'ikinege kubwo kumvira icyo Uwiteka yari yamutegetse. Aho niho Imana yavugururiye isezerano ry'umugisha yari yarasezeraniye Aburahamu kandi ryari rikubiyemo isezerano ry'agahebuzo rya Mesiya ryari ryarahawe abantu ryo kubacungura binyuze mu gitambo cy'umwana w'Imana isumba byose. Itangiriro igice cya 22 umurongo wa 9 n'uwa 16 kugeza ku wa 18. Aho niho ubwo Dawidi yatambaga ibitambo byoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro kugira ngo ahoshe inkota ya marayika murimbuzi Imana yamusubirishije umuriro uvuye mu ijuru. Urwandiko rwa mbere rw'ibyo ku ngoma igice cya 21. Nanone kandi abasenga Yehova bari bateraniye aho kugira ngo basanganire Imana yabo kandi bavugurure indahiro zabo zo kumuyoboka. Igihe cyatoranyijwe cyo kwegurira Imana iyo ngoro cyari igihe cyiza cyane. Hari mu kwezi kwa 7 igihe abantu baturutse impande zose z'ubwo bwami bari bafite akamenyero ko guteranira i Yerusalemu kugira ngo bizihize iminsi mikuru y'ingando. Uwo munsi mukuru wari usanzwe ari igihe cyo kwishima.
imirimo yo gusarura yabaga irangiye kandi imiruho y'imirimo y'umwaka mushya yabaga itaratangira, abantu babaga badahangayitse kandi bashoboraga kwitabira icyo gihe kera kandi cyuzuye umunezero. Igihe cyagenwe kigeze, imbaga y'Abisiraheli n'intumwa zivuye mu bihugu byinshi by'amahanga zambaye imyenda y'igiciro, bose bateraniye mu rugo rw'urusengero. Ibyabereye aho byari byiza bidasanzwe. Salomo n'abakuru b'Abisirayeli n'abakomeye bo mu Bisirayeli bari baturutse mu kandi gace k'umurwa aho bari bakuye isanduku y'isezerano. Baturuka mu mpinga z'Igibeyoni ahari ubuturo bwera, maze bazana ihema ry'ibonaniro n'ibintu byera byose byari birimo. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya gatanu, umurongo wa gatanu. Nuko ibyo byera byibutsaga ibyabaye ku Bisirayeli mu gihe cya kera ubwo bazereraga mu butayu, ndetse bikabibutsa n'uko batsinze Kanani. Noneho bibona aho bibikwa hahoraho muri yanzu itangaje cyane yari yarubukiwe gusimbura ihema ryagendanwaga. Igihe Salomo yazanaga mu rusengero isanduku irimo ibisate bibiri by'amabuye Imana yandikishijeho urutoki rwayo amategeko cumi, yakurikije urugero rwa se Dawidi, Salomo yateraga intambwe esheshatu agatamba ibitambo. Abatambyi bacyuye isanduku y'isezerano ry'Uwiteka ahantu hayo mu nzu ahavugirwa ahera cyane, abantu baririmba kandi bacuranga, ndetse haba umunsi mukuru ukomeye. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya gatanu, umurongo wa karindwi. Bavuye ahera bahagaze mu myanya yari bagenewe. Abalewi b'abaririmbyi bari bambaye imyenda y'igitare myiza, bafite ibyuma bivugana nebero n'inanga, bahagaze iruhande rw'icyotero rw'iburasirazuba bari kumwe n'abatambyi 120 bavuze amakondera. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya gatanu, umurongo wa 12. Ubwo bavuzaga amakondera n'abaririmbaga bahuza amajwi bumvikanishije ijwi rihuye, bahimbaza bashima Uwiteka kandi barangurura amajwi yabo n'amakondera n'ibyuma bivuga n'ibintu bicuranga, bahimbaza Uwiteka bati: Uwiteka ni mwiza kandi imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nuko muri uwo mwanya inzu ihera ko yuzura igicu, niyo nzu y'Uwiteka, bituma abatambyi batakibasha guhagarara ngo bakore ku bw'igicu, kuko icyubahiro cy'Uwiteka cyuzuye inzu y'Imana. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya gatanu, umurongo wa 13 n'uwa 14. Salomo abonye ubusobanuro bw'icyo gicu ahera ko aravuga ati: Uwiteka yavuze ko azaba mu mwijima w'icuraburindi, ariko nakubakiye inzu yo kubamo aho uzatura iteka ryose. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya gatandatu, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Uwiteka ari ku ngoma, amahanga ahinze umushyitsi, yicaye ku bakerubi isi iranyeganyega. Uwiteka muri Siyoni arakomeye kandi ari hejuru y'amahanga yose. Bashima izina ryawe rikomeye riteye ubwoba, niwe wera. Imbaraga z'umwami zikunda imanza zitabera, ni wowe ukomeza ibitunganye. Imanza zitabera no gukiranuka. Mushyire hejuru Uwiteka Imana yacu kandi musengere imbere y'intebe y'ibirenge bye, niwe wera. Zaburi ya 99, umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu. Salomo yari yarakoresheje uruhimbi mu muringa rungana na metero 2.5 z'uburebure, na metero 2.5 z'ubugari, na metero 1.5 z'ubuhagarike, barushyira mu rugo rw'ingoro. Nuko Salomo ahagarara kuri urwo ruhimbi, maze arambura amaboko yerekeje hejuru, asabira umugisha imbaga y'Abisirayeli bari aho. Abisirayeli bari bakoranye bahagaze aho. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya gatandatu, umurongo wa 13. Salomo yaravuze ati: Uwiteka Imana ya Isirayeli ihimbazwe, niyo yivuganiye n'umukambwe wanjye Dawidi mu kanwa kayo ikabisohoresha amaboko yayo iti: Ntoranyije i Yerusalemu kugira ngo abe ariho izina ryanjye riba. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya gatandatu, umurongo wa kane kugeza ku wa gatandatu. Nuko Salomo apfukama kuri rwa ruhimbi, maze avuga abantu bose bamwumva, asenga isengesho ryo kwegurira Imana iyo ngoro. Igihe abantu bari bubamye, umwami yazamuye amaboko yayatunga ku ijuru maze arasenga ati: Uwiteka Mana ya Isirayeli, nta mana ihwanye nawe mu ijuru cyangwa mu isi ikomeza gusohoriza isezerano abagaragu bawe no kubagirira ibambe bagendera imbere yawe n'umutima wose. Ariko se ni ukuri koko Imana izaturana n'abantu bo mu isi? Dore ijuru ndetse n'ijuru risumba yandi nturi kwirwamo nkanswe inzu nubatse. Ariko wite ku gusenga k'umugaragu wawe, nkwinginga Uwiteka Mana yanjye, umve gutakamba no gusenga umugaragu wawe nkusengera imbere, kugira ngo uhore ushyize amaso kuri iyi nzu ku manywa na nijoro, n'ahantu wavuze ko uzashyira izina ryawe, ngo ubone uko ujya wumva gusenga umugaragu wawe nzajya nsenga nerekeye aha. Nuko ujye wumva kwinginga k'umugaragu wawe n'uko abantu bawe b'Abisirayeli uko bazajya basenga berekeye aha hantu, ni koko ujye wumva uri mu buturo bwawe nibw'ijuru, kandi uko uzajya wumva ubabarire. Abantu bawe b'Abisirayeli nibirukanwa n'ababisha bazira ko bagucumuyeho, nyuma bakaguhindukirira bakerura izina ryawe, bagasenga bingingira imbere yawe muri iyi nzu,
nukujye wumva uri mu ijuru ubabarira abantu bawe b'Abisirayeli igicumuro cyabo ubagarurire mu gihugu wabahanye na basekuruza. Ijuru nirikingwa imvura ntigwe kuko bagucumuyeho, nyuma bagasenga berekeye aha bakubaha izina ryawe bakareka igicumuro cyabo kuko uzabubahannye. Nukujye wumva uri mu ijuru ubabarira abagaragu bawe n'abantu bawe b'Abisirayeli igicumuro cyabo, uzabigishe kugendana ingeso nziza, uvubire igihugu cyawe imvura icyo wahaye abantu bawe ho gakondo. Inzara nitera mu gihugu cyangwa mu giga cyangwa kurumbya cyangwa inkongoro cyangwa inzige cyangwa kagungu cyangwa ababisha nibabagotera mu gihugu kirimo imidugudu yabo, nubwo hatera ibyago cyangwa indwara yose, maze umuntu wese nagira icyo asaba cyose yinginze cyangwa abantu bawe b'Abisirayeli bose, uko umuntu wese azajya yimenyaho indwara ye n'umubabaro we kubwe akarambura amaboko ye yerekeye inzu. Nuko ujye wumva uri mu ijuru n'iryo buturo bwawe, ubabarire, witure umuntu wese ukurikije ibyo yakoze byose, wowe uzi umutima we kuko ari wowe wenyine uzi imitima y'abantu, kugira ngo bakubahe bagendere mu nzira zawe iminsi bazamara yose mu gihugu wahaye basogokuruza bakiriho. Kandi by'umunyamahanga utari uwo mu bwoko bwawe bwa Isirayeli naza aturutse mu gihugu cyakurazanywe n'izina ryawe rikuru n'amaboko yawe akomeye n'ukuboko kwawe kwagirije, nibaza basenga berekeye iyi nzu. Nuko ujye wumva uri mu ijuru n'iryo buturo bwawe, umarire uwo munyamahanga ibyo agutakambira byose bituma amoko yose yo mu isi amenye izina ryawe, akubahe nk'uko ubwoko bwawe bwa Isirayeli bukubaha, kandi bamenye yuko iyi nzu nubatse yitwa iy'izina ryawe. Abantu bawe nibatabara bakajya kurwana n'ababisha mu nzira zose uzabagabamo, maze bakagusenga berekeye uyu murwa watoranije n'inzu nubakiye izina ryawe. Nuko ujye wumva gusenga kwabo no kwinginga kwabo uri mu ijuru, ubarengere mu byo bazaba barwanira. Niba gucumuraho kuko ari nta muntu udacumura, ukabarakarira ukabahana mu babisha babo bakabajyana ari imbohe mu gihugu cya kure cyangwa cya hafi, ariko bakisubiriramo mu gihugu bajyanywemo ari imbohe, bagahindukira bakagutakambira bari mu gihugu banyagiwemo bavuga bati twaracumuye tugira ubugoryi dukora nabi. Niba kugarukira n'umutima wose n'ubugingo bwabo bwose bari mu gihugu bari banyagiwemo aho bajyanywe ari imbohe, bagasenga berekeye igihugu cyabo haye basekuruza n'umurwa watoranyije n'inzu nubakiye izina ryawe, nuko ujye wumva gusenga kwabo no kwinginga kwabo uri mu ijuru n'iryo buturo bwawe, ubabarira abantu bawe bagucumuyeho, ubakiranurira ibyabo. Nuko Mana yanjye, ndakwinginze, amaso yawe arebe n'amatwi yawe yumve isengesho ryose rizasengerwa. Nuko rero none Uwiteka Mana, haguruka winjire mu buruhukiro bwawe, wowe ubwawe n'isanduku y'icyubahiro cyawe, abatambyi bawe Uwiteka Mana bambikwa agakiza, abakunzi bawe banezererwa amahirwe. Uwiteka Mana, ntiwime uwo wimikishije amavuta, ujye wibuka imbabazi wagiriye umugaragu wawe Dawidi. Igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma, igice cya gatandatu, umurongo wa 14 kugeza kwa 20. Nuko Salomo amaze gusenga, umuriro umanuka uva mu ijuru wotsa igitambo cyo koswa n'ibindi bitambo. Abatambyi ntibabasha kwinjira mu nzu y'Uwiteka kuko icyubahiro cy'Uwiteka cyuzuye inzu y'Uwiteka. Abisirayeli bose babonye uko uwo muriro wamanutse icyubahiro cy'Uwiteka kikaba ku nzu, barunama bubika amaso hasi ku mabuye ashashwe, bararamya bahimbaza Uwiteka bati Uwiteka ni mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Maze umwami n'abantu bose batambira ibitambo imbere y'Uwiteka. Uko ni k'umwami n'abantu bejeje inzu y'Imana. Rwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya 7 umurongo wa 1 kugeza ku wa 5. Nuko icyo gihe Salomo agira ibirori by'iminsi 7 hamwe n'Abisirayeli bose, bari iteraniro rinini cyane baturutse mu gihugu cyose uhereye harasukirwa ihamati ukageza ku kagezi ka Egiputa. Icyumweru cyakurikiyeho bakimaze bari mu iteraniro rinini rinejeje bizihiza iminsi mikuru y'ingando. Ibirori byo kwishima no kongera kwiyegurira Imana bisoje, abantu basubiye iwabo banezerewe kandi bishimiye mu mitima yabo iby'Uwiteka yari yeretse Dawidi na Salomo n'ubwoko bwe bwa Isirayeli. Igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma, igice cya 7 umurongo wa 8 n'uwa 10. Umwami yari yarakoze uko ashoboye kose kugira ngo ashishikarize abantu kwiyegurira Imana burundu n'umurimo we no guhesha ikuzi izina ryayo ryera. Hanyuma nanone nk'uko byamugendekeye Gibeyoni mu myaka ibanza y'ingoma ye, umwami w'Abisirayeli yongera guhabwa ikimenyetso cy'uko Imana imwemeye kandi ko imuhaye umugisha. Mu iyerekwa rya nijoro, Uwiteka yiyereka Salomo amuzaniye ubutumwa buvuga buti numvise gusenga kwawe, maze nitoraniriza aha hantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe, cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu, cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye, maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye n'ibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nuko nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarira igicumuro cyabo mbakiriza igihugu.
uhereye none amaso yanjye azajya areba n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga kuzasengerwa ahantu. Kuko ubu ntoranyije iyi nzu nkayereza kugira ngo izina ryanjye riyiberemo iteka ryose, n'amaso yanjye n'umutima wanjye bizayihoraho iminsi yose. Igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma, igice cya karindwi, umurongo wa 12 kugeza ku wa 16. Iyo Abisirayeli bakomeza kuba indahemuka ku Mana, iyo nzu y'Uwiteka y'igitangaza yari kubaho iteka, ikaba ikimenyetso gihoraho cy'ubuntu budasanzwe Imana yagiriye ubwoko bwayo bwatoranyijwe. Imana yaravuze iti, kandi abanyamahanga bahakwa ku Uwiteka bakamukorera bakunze izina rye, bakaba bagaragu be, umuntu wese akeza isabato ntayice agakomeza isezerano ryanjye, abo nabo nzabageza ku musozi wanjye wera mbanezereze mu nzu yanjye y'urusengero. Ibitambo byabo byoswa n'amaturo yabo bizemerwa bitambirwe ku gicaniro cyanjye, kuko inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose. Yesaya igice cya 56, umurongo wa 6-7. Ku bijyanye n'uko guhamirizwa ko yemewe, Uwiteka yasobanuye neza inzira umwami agomba gukurikiza. Uwiteka yaramubwiye ati, kandi nawe nugendera imbere yanjye nk'uko so Dawidi yagendaga, ugakora ibyo nagutegetse byose, ukitondera amategeko n'amateka yanjye, nanjye nzakomeza ingoma yawe nk'uko nasezeranye na so Dawidi, nkamubwira nti, ntabwo uzabura umuntu wo gutegeka Abisirayeli. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya 7, umurongo wa 17-18. Iyo Salomo akomeza gukorera Uwiteka yicishije bugufi, ubutegetsi bwe bwari kuba bwarateje ingaruka zikomeye ziganisha ku cyiza mu bihugu byari bimukikije, kandi byari byaranyuzwe n'ingoma ya se Dawidi ndetse n'amagambo yuje ubwenge n'ibikorwa bitangaje Salomo yari yarakoze mu myaka ye ya mbere ari ku ngoma. Imana yarebye ibishuko bikomeye bijyana no kugubwa neza ndetse n'icyubahiro cy'isi, maze iburira Salomo kwirinda ibibi bizanwa no guhakana Imana, kandi namubwira ingaruka z'icyaha ziteye ubwoba. Uwiteka yamubwiye ko ndetse n'ingoro nziza cyane yari yamaze kumwegurirwa yari kuzahinduka iciro ry'imigani n'agashinyaguro mu mahanga yose, igihe Abisirayeli bari kwimura Uwiteka Imana ya basekuruza bakinangirira mu gusenga ibigirwamana. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya 7, umurongo wa 22-22. Salomo amaze gukomezwa kandi ashimishijwe cyane n'ubutumwa buturutse mu ijuru bumubwira ko isengesho yasabiye Abisirayeli ryumviswe, noneho yatangiye igihe kinejeje kandi gihebuje cy'ubutegetsi bwe, ubwo abami bo mu isi bose bashakaga kureba Salomo ngo bamenye ubwenge Imana yashyize mu mutima we. Urwandiko rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma, igice cya 9, umurongo wa 23. Benshi bazaga kureba uko ubutegetsi bwe bukora kandi bakamwigiraho ibyerekeye uko agenza ibintu bikomeye. Uko abo bantu basuraga Salomo, niko yabigishaga ko Imana ari umuremyi wa byose, maze bagasubira iwabo basobanukiwe neza Imana ya Isirayeli ndetse n'urukundo ikunda inyoko muntu. Noneho urwo rukundo n'ihishurwa ry'imico y'Imana bashoboraga kubibona mu byaremwe, kandi benshi byabateye kuyiramya nk'Imana yabo. Kwicisha bugufi kwa Salomo igihe yatangiraga kuyobora igihugu, ubwo yavugiraga imbere y'Imana ati, ndi umwana muto. Urukundo rutangaje yakundaga Imana, uko yubahaga bikomeye ibyerekeye Imana, kutiyiringira kwe ndetse n'uko yahaye ikuza umuremyi wa byose, iyo mico yose ikwiriye gushimwa yagaragariye mu mihango yerekeye kuzuzwa k'urusengero, igihe yapfukamaga yicishije bugufi asenga isengesho ryegurira Imana iyo ngoro. Muri iyi minsi, abayoboke ba Kristo bagomba kwirinda icyabatera kubura umwuka wo kubaha no gutinya Imana. Ibyanditswe byera byigisha abantu uko bakwiriye kwegera umuremyi wabo bicishije bugufi kandi bahinda umushyitsi kubwo kwizera umuhuza wacu wo mu ijuru. Umuhimbyi wa Zaburi yaravuze ati, kuko Uwiteka ari Imana ikomeye, n'umwami ukomeye usumba ibigirwamana byose. Nimuze tumuramye twunamye, dupfukamire Uwiteka umuremyi wacu. Zaburi ya 95, umurongo wa 3-6. Haba muri gahunda yo kuramya mu ruhame cyangwa ahiherereye, ni amahirwe yacu gupfukama imbere y'Imana igihe tuyisaba. Yesu we cyitegererezo cyiza yarapfukamye arasenga. Luka igice cya 22, umurongo wa 41. Abigishwa be nabo bavugwaho ko bapfukamye bagasenga. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 9, umurongo wa 40. Pawulo nawe yaravuze ati, nicyo gituma mpfukamira data wa twese. Abefeso igice cya 3, umurongo wa 14. Igihe yaturiraga ibyaha by'Abisirayeli imbere y'Imana, Ezira yarapfukamye. Ezira igice cya 9, umurongo wa 5. Daniyeli yapfukamaga 3 mu munsi asenga Imana ye akayishimira. Daniyeli igice cya 6, umurongo wa 10. Kubaha Imana by'ukuri guturuka ku kumva gukomera kwayo kutagerwa no gusobanukirwa ko iri kumwe nawe. Kubwo kuzirikana itabonwa, umuntu wese yagombye gukorwa ku mutima mu buryo bwimbitse. Igihe cyo gusenga n'ahantu hasengerwa ni ibyera, kuko Imana iba ihari. Kandi iyo kubaha kugaragarijwe mu myifatire n'imyitwarire, umwuka utera uko kubaha uzarushaho kwimbika. Umuhimbyi wa Zaburi aravuga ati,
izina rye ni iryera ni iryo kubaho. Zaburi ijana na cumi na rimwe umurongo wa cyenda. Iyo abamarayika bavuze iryo zina bitwikira mu maso. Mbega icyubahiro twebwe abanyabyaha bacumuye twari dukwiriye kugaragaza igihe tuvuga iryo zina. Byaba byiza abato n'abakuze batekereje ku magambo y'ibyanditswe byera yerekana uko ahantu Imana iba mu buryo bwihariye hakwiriye gufatwa. Ubwo Mose yari ahagaze ku gihuru cyaka kidakongoka, Imana yaramutegetse iti, kweture inkweto mu birenge byawe, kuko aho uhagaze aho ari ahera. Kuva igice cya gatatu umurongo wa gatanu. Yakobo amaze kwerekwa umumarayika mu nzozi, yaravuze ati, nukuru Uwiteka ari aha hantu, nanjye nari ntabizi. Aha hantu nta kindi ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Itangiriro igice cya 28, umurongo wa 16 n'uwa 17. Mu magambo yavugiwe mu muhango wo kwegurira Imana urusengero, umwami Salomo yashakaga gukura mu ntekerezo z'abari aho imyumvire yerekeye umuremyi, ariko ishingiye ku bupfumu yari yarijimishije intekerezo z'abapagani. Imana yo mu ijuru itandukanye n'ibigirwamana by'abapagani biba mu ngoro abantu babyubakiye. Nyamara Imana yifuzaga guhura n'ubwoko bwayo kubw'umwuka wayo igihe bari guteranira mu nzu yerejwe kugira ngo isengerwemo. Nyuma y'imyaka magana menshi, Pawulo nawe yigishije uko kuri muri aya magambo. Imana yaremye isi n'ibiyirimo byose. Iyo kuko ari yo mwami w'ijuru n'isi ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu, kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu nkugira icyo akennye, kuko ariyo yahaye bose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose kugira ngo bashake Imana, ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye, kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe, kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu tugenda turiho. Byakozwe n'intumwa igice cya 17, umurongo wa 24 kugeza kwa 28. Umuhimbyi wa Zaburi aravuga ati, hahirwa ishyanga rifite Uwiteka ho Imana yaryo, ubwoko yitoranyirije kuba umwandu. Uwiteka arebera mu ijuru, areba abana b'abantu bose, ari mu buturo bwe, areba ababa mu isi bose. Uwiteka yakomeje intebe ye mu ijuru, ubwami bwe butegeka byose. Mana, inzira yawe irahera. Ninde Mana ikomeye ihwanye n'Imana rurema? Ni wowe Mana ikora ibitangaza, wamenyekanishije imbaraga zawe mu mahanga. Zaburi ya 33, umurongo wa 12 kugeza kwa 14, n'iy'ijana na gatatu, umurongo wa 19, na Zaburi ya 77, umurongo wa 13 n'uwa 14. Nubwo Imana idatuye mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu, yubahiriza kuba mu materaniro y'ubwoko bwe. Yasezeranye ko igihe bazateranira hamwe baje bayigana, bakicuza ibyaha byabo kandi bagasabirana, izazaho bari kubw'umwuka wayo. Ariko abantu bateranywa no kuyiramya bakwiriye kuzibukira ikibi cyose, keretse gusa nibayisenga mu mwuka, mu kuri no mu butungane, naho ubundi guterana kwabo nta gaciro kuzagira. Bene abo Uwiteka bavugaho ati, ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imba kure. Matayo igice cya 15, umurongo wa 8 n'uwa 9. Abasenga Imana bagomba kuyisenga mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Yohana igice cya 4, umurongo wa 23. Ariko Uwiteka ari mu rusengero rwe rwera, isi yose turiza imbere ye. Habakuki igice cya 2, umurongo wa 20.